Muraho neza mwese mukomeje gukurikira BTN TV muri aya masaha n'umwanya tubagezaho amakuru agezweho na makuru mugiye kugezweho nanjye umufasha Fabiola. Aya makuru akaba haza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Perezida Paul Kagame yasabye Ministri Gatabazi Jean Marie Vianney na Beata Habyarimana barahiriye inshingano nshya muri guverinoma y'u Rwanda kwibuka ko bakorera Abanyarwanda bakirinda imikorere iganisha ku nyungu cyangwa imitekerereze yabo bwite. Nabo bamwe mu barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi batujwe mu Murenge wa Muhoza mu Karere ka Musanze baravuga ko bahorana impungenge kubera ko amazu bubakiwe ngo yashaje akaba ashobora kubagwaho. Naho hanze y'u Rwanda, Samia Suluhu Hassan yarahiriye kuba perezida wa gatandatu wa Tanzania, aho yasimbuye Dr. John Pombe Magufuli uyuherutse kwitaba Imana azize uburwayi bw'umutima. Naho ku nshuro ya gatatu kuva kuri uyu wa gatanu mu mujyi wa Paris mu Bufaransa barasubira muri gahunda ya guma mu rugo, ni mu rwego rwo gukumira ubwandu bushya bw'icyorezo cya COVID-19. Ikaze makuru ku buryo burambuye, reka mbibutse ko ndi kumwe na Ntwari Trésor ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yasabye Ministri Gatabazi Jean Marie Vianney ndetse na Beata Habyarimana aba barahiriye inshingano nshya muri guverinoma y'u Rwanda kwibuka ko bakorera Abanyarwanda ngo maze bakirinda imikorere iganisha ku nyungu cyangwa imitekerereze yabo bwite. Nubwo abarahiye ari bashya muri izi nshingano barahiriye hano basanzwe bakorera igihugu mu nzego zitandukanye, ubu ni uguhabwa indi mirimo gusa, ni uguhabwa izindi nshingano ndetse zishobora kuba ziyongereyeho kurusha izo bakoraga. Ndizera rero ko ari urugendo rwo gukorera igihugu, gukorera abaturage bisanzwe. Icyo bivuze gusa uyu munsi ni uko imbaraga mwakoreshaga no mu busanzwe buzigiye kwiyongera, mwiteguye kongera imbaraga kurusha uko byari bisanzwe. Ibi ni ukubisubiramo gusa, twese n'imirimo dukorera abaturage Abanyarwanda dukorera igihugu tugomba kujya twiyibutsa ko tuba dukorera abandi bantu, tuba dukorera Abanyarwanda benshi kugira ngo ubuzima bwabo buhinduke bumere neza. Ntabwo dukora twiganishaho, ntabwo ari twe tubona inyungu z'ibikorwa ba mbere, nubwo natwe bitugeraho abagomba kubona inyungu z'ibikorwa ni n'Abanyarwanda. Birumvikana bivugwa kenshi ariko ntabwo ariko iteka byuzuzwa, usanga kenshi bigorana abayobozi rimwe na rimwe cyangwa kenshi bagakora hari gukora biganisha ku nyungu zawe bwite, ariko hari no gukora biganisha wowe uko ubishaka cyangwa uko ukubyumva cyangwa uko ibyo ntabwo ari ko ubundi bigenda. Imikorere ishingira ku byo twumvikanyeho twese nk'igihugu, nk'Abanyarwanda mu nzego zitandukanye, hajyaho uburyo, hakajyaho ingamba, hakajyaho politiki, hakajyaho bikubiye hamwe by'abantu bumvikanyeho
tugakora tuganisha muri iyo nzira ntabwo ari gukora wowe gusa nk'uko ubyumva ngo yewe uko mbyumva n'uko niko ngiye gukora akenshi nibyo bizana ibibazo ari ugukora uganisha ku nyungu zawe gusa bwite ari no gukora uganisha mu bitekerezo byawe bwite gusa uvuga uti yewe uko mbyumva niko ngomba kubikora aho hombi niho hakunze kuba ikibazo nibwira ko abayobozi iteka bajya bagerageza kubyibutsa baka ndetse rimwe na rimwe cyangwa kenshi bakabyirinda aho byagaragaye no gukorera rero inyungu z'abanyarwanda kandi bo bazi uko izo nyungu izo arizo bazi uko zigomba kubageraho ya twajya duhora twibutsa abayobozi cyangwa twibukiranya kugira ngo bitaba ukundi kandi ubu ubuyobozi cyangwa inshingano murahiriye natwe twese abasanzwe mu mirimo yo gukorera igihugu ku nzego zitandukanye ubu biriho mu bihe bitari byiza ni ibihe by'ingorane ni ibihe birimo hari icyorezo n'ingaruka zacyo nyinshi ni ukuvuga rero ngo imirimo dukora n'inshingano dufite byagiye byiyongera uburemere inshoro nyinshi byagize ingaruka ku ubukungu bw'igihugu bifite ingaruka ku buzima bw'abantu bifite ingaruka nyinshi ku buryo tugomba gukomeza kugerageza gukoresha imbaraga nyinshi gutekereza kwinshi kwitanga ku imyumvire ubwacu ikwiye guheraho ariko bigana no ku baturage kugira ngo tubumve ko ikibazo uko giteye ibyo bari badutezeho kenshi ntibiboneka nk'uko bikwiye ntibyihuta ariko ibyangombwa ni uko baradusobanura iyo usobanuriye abantu ikibazo icyo ari cyo uko giteye ingamba ufite bigerageza gukora byoroshya uburemere bw'ikibazo iyo abantu bakiganira ndetse ahenshi umuti ukaboneka ndabifurije rero nanone imirimo myiza kandi n'ubufatanye dushaka guhora dushyira imbere ku nzego zose ndibwira ko bizabagaragaramo mu yandi makuru twabateguriye munyemerere twerekeze mu ntara y'amajyaruguru mu karere ka Rulindo abatuye Rutonde aba batega imodoka ya Nyabugogo Nzove Nyabyondo Rutonde basaba rura kubabariza kampani ya Jali Transport impamvu ngo ibasiga mu nzira aho bibasaba gutegesha amafaranga agera kuri 500 kugira ngo bagere aho imodoka yari isanzwe ibageza mbere Jali Transport yatangaje ko byatewe n'umuhanda wangiritse gusanga abaturage bagiye gushyirirwaho imodoka zizajya zibafasha reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaze mugenzi wacu ibarushimwe biho iki Kevin Christian Aba baturage bahoze bategera imodoka mu cyapa cya Rutonde aho nari nyayo iyo ugiye Nyabugogo bakwereka ko ikujyana Rutonde ari imodoka ya Jali Transport ifite nimero 411 gusa ngo barabyutse mu gitondo bagiye mu cyapa baburi imodoka babwirwa ko bagomba kuzisanga hitwa mu Muhama aho bibasaba kuhagera bateze moto ya 500 cyangwa igare rya 300 ndetse n'abatashye bikabuko ibi batangaza ko byabatunguye bibabangamiye bikabateza igihombo nyamara yabarura cyangwa iyi company ntibigeze basobanura impamvu y'ibi cyangwa ngo bagabanye ibiciro byo mashini aha muri mudugudu wa Nyabyondo cyaza kibazo dufite kuzi ko bafunguye mu ntara imodoka zigenda aho kuva bagafungura imodoka zigatiranga kandi mbere twageraga hirya iri wacu none kugira turatega tukaza kugira ngo tugatega kabiri ubundi yego tugiye mu rugo twabwo rero twasabaga batubwira impamvu tumbyute tutagerayo bora turi kuvunika cyane nta depenses zikomeze kuba nyinshi amafaranga baba barayagabanije
amafaranga nako byaze bayagabanyo twatangaga no twatangaga kugana mbere hose zigira hirigiri bakamize nuko dukomeje kuvunika nkuko byaremeze nka mbere turi twibaza impamvu imodoka zitagera aho zajyaga zigera mbere nako turamenye ikibazo aho kiri nuko twoheza nako tukagera aho twageraga nubundi imodoka zaragarukiraga aho zakatiraga natwe rero duturuka bikatuvuna tukongera imodoka zigadusigana cyangwa tukagaza kugategera hano harimo imvune nyinshi igihombo cyo ntabwo cyabura ntabwo tumenye impamvu ituma imodoka zigarukira ahangaha kuko twebwe abagenzi turaharenga ntabwo byiza bitumenyesha kandi igiciro ntikigize kigabanyuka ngo tubimenye icyo tubasaba ni uko rura itigeze igabanya ibiciro cyangwa ibimenyeshe abaturage utaha irutonde urumva kugira ngo agere hano mu muhama abatanze amafaranga menshi ubwo rero urumva ko ziyongeze gasubiraho zari ziri urumva nibwo amafaranga yabo yaba agabanutse ni ukuvuga ngo guteka vuye urutonde yagera mu muhama hano agatega imodoka igiciro yakoreshaga mbere ubu kikubye kabiri izo mpungenge abaturage barazifite cyane biragaragara ariko ibyo ni byo ni leta igomba kubikora kugira ngo umuturage nawe arenganure abantu batega bafite impungenge yuko kuva nk'urutonde nk'abantu bakora Kigali batega buri gitondo na buri mugoroba batega ahubwo bo baragira bati rura cyangwa na kampani kuriya bagombye wenda kongera amafaranga ariko imodoka zigasubira aho zakoraga mbere nizo mpungenge abaturage benshi bafite nacyo cyifuzo bafite ni uko nguko rwose gukura umugenzi hano umugezi urutonde aho zageraga mbere ni amafaranga 500 wumva ukuntu bibangamira abantu bakora nk'ikigali batega bajyayo na nimugoroba bagaruka ku murongo wa telefoni Murindwa Prosper umuyobozi w'akarere ka Rudindo wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu yabwiye BTN TV ko iki kibazo batari bakize ariko bagiye kugikurikirana bakamenya impamvu icya mbere nuko tutari tubizi ariko bitewe nuko hashize igihe gito n'ubundi amabwiriza yemeye ingendo zambukiranye intara aho bibereye rero ntabwo twari tuzi ko icyo kibazo kiriho turashaka nimero z'ababishinzwe tubabaze icyaba kiri kubitera ikiganireho dushaka igisubizo murakoze ahubwo kubitumenyesha ntabwo njye nari mbizi personnel umukozi wa Jali Transport Twahirwa Innocent yabwiye BTN TV ko ikibazo cyabaye umuhanda wangiritse cyane ku buryo bukomeye gusa akaba yavuze ko mu gihe umuhanda utari wakorwa hari ubundi buryo bushobora gushyirwaho bwo gufasha aba baturage bitarenze icyumweru gitaha uko bimeze ni ikibazo cy'umuhanda twandikiye mu mujyi wa Kigali twamenyesheje izindi nzego zitandukanye hari ikibazo cy'umuhanda umeze nabi cyane ni ukuvuga ngo ubwo mu gihe umuhanda utari wakorwa ngo ube watunganywa imodoka ziraza kuba zigarukira hariya ibintu ni bibiri yego dushobora kuvugana n'umujyi bakabitunganya vuba bishoboka imodoka zigakomeza zikagira aho zageraga n'ubundi yego bitaba ibyo tugashyiramo imodoka zishoboye uriya muhanda zitari zira zihakorera ikaba ari uruhushya turimo gusaba ababishinzwe batwemerera kuko hari ubwoko bw'imodoka tugomba ko dukoresha mu rurimi runaka yego bamara kwitwemerera tukazishyiramo rero turimo turabikora vuba vuba bishoboka yego bitarenze icyumweru gitaha cyangwa se icyo kurangira twamaze gufata umwanzuro umuyobozi ushinzwe imyubakire n'imitunganyirize y'umujyi Katabarwa Asaba Emmanuel yatangaje ko uyu muhanda itunganywa ryawo riri muri gahunda aho yasabye aba baturage kuba bihanganye ntabwo leta ya transport nyiza ariko ntabwo ari ukuvuga ngo natwe ntabwo uwo muhanda dufite gahunda dusanzwe tuzi ko ugomba gukorwa gusa uri muri gahunda yo kuzakorwa na RTDA baracyakora iby'ibanze kugira ngo ubashe kuba watangira gukorwa ubwo ni ukuvuga ngo abaturage babe bihanganiye imbogamizi bari guterwa no gusigwa ku nzira mpaka igihe ibyo bizakemukira ntabwo ari ukuvuga ngo babihanganye babe bakomeza kubabara natwe twishimiye ko baba bagenda nabi ariko nanone umuhanda ntabwo ubyuka ngo ukore hari ibyo ubanza gutegura bijyanye n'inyigo bijyanye na bije ibyo birimo birategurwa rero
bashonje bahishiwe. Aba baturage bavuga ko babangamirwa cyane mu masaha yo gutaha bubabwije kuko bahendwa ndetse haba hari n'ibisambo bibategera mu nzira nyuma yo gusigwa n'imodoka, ibituma bavuga ko batabarwa vuba ngo ni mu gihe n'abacuruzi iyo bagiye kurangura Nyabugogo ayakabaye inyungu yose ashirira mu matike yabo n'ibyo baranguye. Ibarushimwe biwe Kikeve Christian, BTN TV mu karere ka Rulindo mu majyaruguru y'u Rwanda. Arakoze mugenzi wacu Kevin Christian. Umwe mu barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 abatuye mu mudugudu wa Susa mu murenge wa Muhozaho mu karere ka Musanze baravuga ko bahorana impungenge kubera ko hamaze ububakiwe yashaje ngo hakaba ashobora kubagwaho, none kuri ubu bakaba basaba ko aya mazu yabo yasanwa. Naho ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Musanze bavuze ko bagira gahunda ihoraho yo gusana aya mazu. Reka byinshi kuri iyi nkuru tubeze mugenzi wacu Gaston Nirembere. Arashaje cyane ku buryo haramutse haje nk'imvura nyinshi nta yateza abantu ibibazo. Impungenge dufite ni uko imvura iramuteguye izatugwaho. Aba ni bamwe mu barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi batujwe mu mudugudu wa Susa mu murenge wa Muhoza wa karere ka Musanze, bavuga ko impungenge bahora na ziterwa n'uko amazu bubakiwe yangiritse bikomeye, bakaba bahorana ubwoba ko isaha n'isaha yazabagwaho. Iramutse imvura iguye ari nyinshi cyane no kugwa yagwa, kuko niyo wakubitaho igipfunsi birahuhuma. Kandi nanone ni nko gukingira imbwa, ntabwo ari gukingira abantu kubera nta rugero ruriho rugaragara. Inzu tuyibayeho dufite ubwoba bw'uko izatugusha, imvura izagwa rimwe ikatugwiraho, iyo imvura iguye turimuka tukajya mu kindi cyumba kimwe. Bimaze igihe kinini, hashize nk'imyaka itatu bimeze gutya. Impungenge dufite ni uko bizatugiraho ingaruka, wenda ikatugwiraho tuyirimo tukaba twahura n'ibindi bibazo by'ubukomere. Ikibazo ni ikibazo cy'aya mazu, murabona arashaje cyane ku buryo haramutse haje nk'imvura nyinshi nta yateza abantu ibibazo. Ari inyuma arashaje, ari no ku isakaro harimo amenshi ava, ibyo bikagenda bigutera impungenge. Mu byifuzo byabo barasaba ko basanirwa ayo mazu kugira ngo atazabateza impanuka, dore ko ngo nta n'ubushobozi bafite bwo kuyisanira. Icyifuzo nyamukuru nk'uko bari badutuje, twifuzaga yuko n'ubundi bazi tuvugururira tukaba mu nzu nzima. Icyifuzo dufite gukora amazu, nubwo turi muri ibibazo by'iki cyorezo cyaje, nacyo ni ikindi kibazo, ariko turagerageza kwirinda no kukirwanya. Icyifuzo ubushobozi buhari ni uko bazidusanira tukareka kugira izo mpungenge z'uko zishobora kudutera ibibazo. Leta y'ubumwe n'ubwiyunge iramutse yigize icyo yabikoraho byaba ari sawa. Rwose natwe tukishima, mbega ndumva baramutse badusaniye byadushimisha, kandi nanone leta ntacyo itakoze byaba ari byiza cyane. Mu rwego rwo gukemura iki kibazo, ubuyobozi bw'akarere ka Musanze buravuga ko bafite gahunda ihoraho yo gukomeza gusana amazu y'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi batujwe hirya no hino muri aka karere. Hagati aho ngo n'aba batujwe mu mudugudu wa Susa bakaba bari ku rutonde rw'abagomba gusanirwa amazu ku bufatanye n'izindi nzego, nk'uko bisobanurwa n'umuyobozi w'akarere ka Musanze Madame Nuwumuremyi Janine. Gahunda n'ubundi irahari kandi ihoraho, ibintu byo gusana kubaka ni gahunda ihoraho. Kuba hari amazu ashaje biba bizwi, ariko tugenda tuyasana. Niyo mpamvu hari amazu tugomba kubaka, ibyo byose turabikora tuyitaho uko rero ubushobozi bugenda buboneka. Buri gihe turabizirikana, buri gihe turabizirikana dukoranye na Ibuka, dukoranye na CNLG. Mu mwaka wa 2008 ngo nibwo abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi batujwe muri uyu mudugudu wa Susa wo mu kagari ka Ruhengeri mu murenge wa Muhoza w'akarere ka Musanze. Bakaba bavuga ko impamvu aya mazu batujwemo yangiritse bikomeye ngo ni uko yubatswe vuba vuba kandi akubakwa mu gihe cy'imvura, ndetse ngo yubakishwa n'amatafari ya rukarakara atumye neza ku buryo ngo yagiye asaduka ari nako itakabahomesheje naryo ryagiye rivaho. Gaston Nirembere, BTN TV. Mu yandi makuru twabateguriye, munyemeye tugaruke hano mu mujyi wa Kigali, aho bamwe mu bakorera n'abahahira mu isoko rya Kimisagara iriherereye mu karere ka Nyarugenge bavuga ko bahangayikishijwe cyane no kuba abashinzwe umutekano barimo abapolisi ndetse n'abanyerondo
wabahagarika bakabakubita babashinja kutubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Ibi babitangaje kuri uyu wa gatanu ubwo bafungaga umwe mu basore wari waje kurangura ngo agateza akaduruvayo. Ibi byatumye umupolisi umwe ahatererwa ibuye. Reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaze mugenzi wacu Ndahiro Valensi Papi. Kuri uyu wa gatanu ku isaha y'isaa sita zirenze minota 25 ndi ruguru y'isoko ry'umurenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge, aho umutekano wakajijwe n'inzego z'umutekano zirimo polisi ndetse n'abanyerondo. Impamvu z'ibi ngo ni ikibazo cy'imvururu zabaye kuri rino soko biturutse ku mucuruzi waruje kurangura imyenda ya caguwa ngo agashaka guca ku baturage mu gihe bari bari ku murongo. Bamwe mu bapolisi bakamufata ngo bamwica zagomba kwicazwa, ubundi imodoka ya kwasiteri bajyana kuri stade yahagera agafumyamo akiruka. Ngo baje kumwirukaho baramufata mu gihe barimo kumwinjiza muri iyi modoka ya kwasiteri. Abandi baturage bavuga ko uyu muturage yarenganywaga, bafata ibuye baritera umupolisi arakomereka. Bamwe mu baturage ndetse n'abakorera hano mu isoko rya Kimisagara bavuga ko badahwema guhutazwa n'inzego z'umutekano zirimo polisi ndetse n'abanyerondo, ngo dore ko uyu muturage yabanje kujyanwa yanakubiswe yagizwe intere, ngo kandi ibi bikaba bije bikurikira undi mudamu nawe warayakubiswe na polisi bamuziza ko gapfukamunwa kaba kamanutse. Icyo baheraho basaba ko bakagombye gutabarwa n'inzego zitandukanye ngo kuko badahwema guhutazwa. Abanyerondo baraduhohotera. Iyi nkuru ku buryo burambuye muraze kwikurikira mu makuru yacu ya saa tatu ku buryo burambuye nimuze gucikwa. Reka dutumikira badutumye, turagaruka mu kanya n'andi makuru twabateguriye. Inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi harimo no gutwara ibisenge by'inzu. Minemi irakangurira abantu gukoresha fil galvanize cyangwa imigozi yabugenewe mu kuzirika ibisenge, bakazirika neza sharopante zigakomera, bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakariraho amabati bita traverse na rampa.
Turashize papa Sam. Mama Sam, nukuri nawe urubanza rwagutsinda. Si wewe watekesheje iki kirungo cya Asante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo Asante, wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, nihaburemo ikirungo Asante kuko uburyohe bwo ni Abifuza kukigura muragisanga mu butike atandukanye. Ikirungo Asante ni Waruzi kwa watumiza smartphone ya gahebuzo muri Tecno Yes Phone tukayikugeza hiwawe. Hamagara 0788213125 utumizi yawe tuyikugeze mu kanya nk'ako guhumbya. Ndavuga Come on 16S na Come on 16 Premier ikesha amafoto kubwa megapixel 64 ifata amavideo mu buryo bugezweho bwa slow motion ikagira ububiko bw'amajiga 128 yose n'izindi nyinshi. Tugushyirira amativirisi na application zose hifashishijwe imashini yabugenewe tukanaguha garanti y'amezi 13. Uguze wese tumuha interneti y'ubuntu n'izindi mpano zitandukanye. Wanadusanga mu mujyi rwagati hafi ya City Plaza ahamanitse igitelefone cya Rutura cyanditseho Yes Phone na Nyabugogo mu mashyirahamwe hafi ya MTN Center na Airtel Center. Ese waba urimo gushakisha akazi? Nawe waba wararambiwe ubushomeri? Ese uribaza aho wahera ushaka akazi? Dore igisubizo ni job invite. Jya kuri interinete wandike www.jobinvite.com. Urahasanga utuzi twinshi cyane tugutegereje, maze nawe ubone amahirwe yo kubona akazi. Muri job invite duhuza abakoresha n'abakozi. Wizarira kuko akazi kose kagira itariki ntarengwa yo kugasaba. Igihe cy'amahirwe yawe ni iki? Jya kuri www.jobinvite.com. Kubindi bisobanuro wahamagara 0788534636 cyangwa 0733 391 9068. Job invite, inzira yizewe iganisha ku iterambere. Ikaze makuru avugwa hanze y'u Rwanda na makuru tujye guhera mu gihugu cya Tanzania. Samia Suluhu Hassan uyu yarahiriye kuba perezida wa gatandatu wa Tanzania, aho yasimbuye Dr. John Pombe Magufuli uherutse kwitaba Imana azize uburwayi bw'umutima. Madame Samia Hassan wari usanzwe ari vice perezida w'iki gihugu yarahiriye kukiyobora mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu tariki ya 19 Werurwe 2021 mu muhango wabereye mu biro by'umukuru w'igihugu biri Dar es Salaam. Muhango w'irahira wa Samia Suluhu Hassan wagiye mu mateka nk'umugore wa mbere uyoboye Tanzania ndetse akaba ari uwa kabiri muri Afurika y'Iburasirazuba ubashije kuba perezida inyuma y'umurundi Sylvie Kinigi uyu wayoboye Burundi kuva muri Nyakanga 1993 kugeza mu mwaka w'igihumbi 1994 mu kwezi kwa Gashyantare. Nk'uko biteganywa n'itegeko nshinga rya Tanzania, Samia Suluhu w'imyaka 61 azayobora Tanzania kugeza mu mwaka 2025 kandi biteganyijwe ko hazahita ashyiraho vice perezida nyuma yo kugisha inama amashyaka yo muri iki gihugu. Nyuma yo kurahira nka perezida mushya wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan yavuze ku kazi katoroshye kamutegereje nk'umugore wa mbere ugiye kuyobora iki gihugu. Mu ijambo yagejeje ku bari bakurikiye ibi birori barimo abari mu ngoro y'umukuru w'igihugu ndetse n'ababikurikiye kuri televiziyo y'igihugu TBC, aho yavuze ko yiteguye kuzuza inshingano nka perezida mushya wa Tanzania. Naho kuva kuri uyu wa gatanu mu mujyi wa Paris mu Bufaransa barasubira muri guma mu rugo ni mu rwego rwo gukumira ubwandu bushya bwa COVID-19 imaze kwihinduranya inshuro zigera kuri 3. Iyi ni inshuro ya gatatu umujyi wa Paris washyizwe muri gahunda ya guma mu rugo
biturutse ku mubare w'abandura COVID 19 ugenda wiyongera gusingamba kuri inshuro zirasa nk'izoroheje kuko nk'abakora siporo bemerewe gusohoka bakayikora. Ministri w'Ubufaransa w'intebe Jean Castex yavuze ko abantu bemerewe kujya hanze ariko ntibarenze ibirometero 10 ndetse ntibemerewe kujya mu bindi bice by'igihugu ukeretse umuntu yabisabiye uruhushya. Saa ntarengwa yo kugera mu rugo muri uyu mujyi yashyizwe saa moya, gusa ibikorwa by'ubucuruzi byo bizakomeza gukora. Mu bice bifite ubwandu bwinshi bwa COVID-19, abantu bifuza gukora ingendo ahandi bagomba kubisabira uburenganzira kandi bakerekana n'impamvu zabo. Ubufaransa ni kimwe mu bihugu byo ku mugabane w'Uburayi byazahajwe cyane na COVID-19, aho kugeza ubu umubare wamaze kucyandura urenga miliyoni enye, ni mu gihe habo cyahitanye babarirwa mu 91. Aha ni naho dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru, shimira Ntwari Trezor wari uri ku buhanga bw'ibyuma. Reka mbibutse ko indi gahunda y'amakuru ari ku isaha saa 3 z'umugoroba, nimuze gucikwa. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola, Imana ikomeze ibarinde.